Hello again, ntangiye suza abantu bamaze gukora subscribe ndetse ndanabashimiye cyane n'abantu bo kubahwa respect kabisa. Ubu ngubu gutya hari umungu nabonye wakoze video ngo ukuntu wasobanura film ngo kuri telefone yawe. Biye yaberetse ni nkuko wabyifashisha ariko ushobora ukuntu bikorwa neza fresh. Uretse ko ngiye sobanura film nashyira kuri YouTube channel bagahita bayisiba nanjye simenya aho yagiye. Uraza hano muri birasaba kuba ufite application ya Bandlab. Uragenda muri hano muri Google Play Store uyidownloading ijyeho ugire iyo application ta Bandlab. Hasigaye umva kuntu bikorwa rero hasigaye uraba ufite iyo film kabisa. Na CapCut yavuze ko bayisobanura kuri CapCut, gusa no kuri CapCut nawe birakunda nta kibazo. Nayo bisaba kuba uyifite nyine ibyo ngiye kukubwira. Gusa kuri CapCut ntago wasobanura wumva amajwi baba bari kuvuga kugira ngo umenye uko usobanura nicyo kibazo. Hasigaye uraza muri Bandlab kabisa. Uraba ufite biragusaba uba ufite phone ebyiri kabisa cyangwa se ufite machine ahandi ku ruhande ufite telefone. Uragenda muri Bandlab. Hasigaye recording. Urafite gusa ekuteri. Urafite kuteri uzambare uyishyire muri ya phone uri kureberamo unumviramo iyo film muri gusobanura. Iyi phone imwe araba ari yo kuri recording. Kabisa recording amajwi bimere neza. Hasigaye nurangiza ukore ama filtering kabisa. Hasigaye nurangiza uze saving hano muri my project, saving uyige kuri memory card, ije kuri file. Asigaye uze kuza guhita uyifata na ya filime ujye muri CapCut wadingemo ya filime. Numara kwadingamo ya filime uze scrolling hano kuri add music kabisa, uze kuri kano kantu. Asigaye nurangiza uhite ufata ya majwi wa recordinze. Numara kuyafata uhite nyine uyashyiramo gutya. Uhite yadingamo kabisa. Nurangiza n'urugero nyine ndi kubereka. Nurangiza gukora ibyo ngibyo nyine uze kuza gukora refresh neza, ubikore neza ubyegeranye neza ku buryo birajya bihwaniramo nyine amagambo bijyanamo neza fresh. Iyo niyo method ya mbere ushobora gukoresha telefoni usobanura filime cyangwa se uvuga amagambo nyine usobanura indirimbo ibindi n'ibindi. Respect ku bantu bakoze subscribe, ndabashimiye cyane. Ciao ciao.